mbaga y'Imana usibye urukundo nta kindi gisobanuro dushobora guha ibituzirikana kuri uyu mugoroba kuri wa gatanu mutagatifu urukundo rusa urukundo rw'Imana urukundo rwitanga kandi akaba ari izingiro ry'ukwemera kwacu abakristo kuko turi imbaga kuko turi koraniro nifuje ko kuzirikana kwacu n'ubundi guterurira kuri iryo koraniro imigenzereze yayo kuko hari imyitwarire itandukanye nkuko twazirikanye ububabare ariko imyitwarire y'iyo mbaga abanyarwanda bati umwami ntiyica hica umwami ntiyica yica hica rubanda rubanda yasheze hamwe n'abakuru babo abasaserdoti abahereza bitambo nyine abakuru b'umuryango abafarizayi n'abandi basaga naho babari imbere nk'abigishamategeko basheze bose ndetse n'igihe umutware agiye atangiye guhirahira ngo agiye kurekura Yesu barakomeza bakagaragaza imyitwarire rwose yifuza kandi ishaka ko Yesu Kristu apfa Yesu Kristu abambwa Yesu Kristu acirwa urubanza rwo gupfa ndetse nanatangaye kuko n'igihe Pilato ababwira ati se uyu muntu ko nta cyaha namusanganye babandi abatware b'abahereza bitambo abigishamategeko abafarizayi niyo mbaga dore ko n'ubundi iyo mbaga cyane igizwe n'abo ngabo baravuga ngo erega nta bubasha dufite bwo gucira umuntu urubanza rwo gupfa gupfa se bijemo gute kandi ko baje kugira ngo acirwe urubanza noneho baravuze ngo ntabwo dufite ububasha bwo kugira uwo ducira urubanza rwo gupfa umva kandi tuva ngo baje kugira ngo bacirwe barimo no gutegeka n'icyo Yesu agomba kugira nta nubwo bashaka n'ubwo butabera barategeka icyo uwo nguwo agomba kugirirwa ntawe ntabwo dufite ububasha bwo kugira uwo ducira urubanza rwo gupfa arabwiye ngo mubujyane mucire urubanza ntabwo yabwiye ngo nimugende mumwice ariko bo bati reka da buryo icyo dushaka ni nkaho ubundi umutware yagombaga kuvuga ati ngaho ngo nuvuga ngo rero murashaka kumwica murashaka kumwicisha akagira uko abigenza imbaga yasheze umwami ntiyica yica rubanda ndetse uwo mwami n'igihe yandikishije kuko azi ko ibyo Yesu Kristo agiye kugirirwa bizaba nako Yesu Kristo azi neza ko ibyo agiye kugirirwa bizaba kandi bigenewe abantu bose n'ejo ku mugoroba twarabizirikanye ngo aya ni amaraso agiye kumenerwa benshi agiye kumenerwa bose agiye kumenerwa mwebwe n'abandi no hejuru y'umusaraba ye w'umusaraba we bandikishaho indimi zari zizwi muri icyo gihe nta nubwo ari ururimi rumwe ngo mwandikeho ko ahangahari reka dabandikaho mu kigereki mu kiratini mu giheburayi ni mpuzamahanga koko nyagasani Yesu Kristu no ku musaraba we handitseho icyo azize umwami wacu natwe tugira uruhare cyangwa se twagize uruhare mu kumugenza gutyo nyamara agakomeza kudukunda nk'uko yakunze abigishwa be bose harimo n'umugambanira Yuda nyagasani akomeza kugaragaza urwo rukundo kandi twabivugaga ngo usibye urukundo gusa nta kindi gishobora gusobanura ibi turi kuzirikana Imana yacu n'urukundo Bakristu bavandimwe twakurikiye Imana y'urukundo twakurikiye urukundo duduhamagarira no kurusubiza kugira ngo imigenzereze yacu itaba nk'iyingiyi yo gutanga amaraso y'umuziranenge abanyarwanda tuzirikana
nigiye tuvuyemo gicyunamo nibura iya minsi irindwi ariko n'iminsi ikomeza ijana tuzi uko abantu batanze abandi tuzi ko abantu bagiriye nabi abandi tuzi nuko abantu bakomye akaruru bavuga bati ngaho nkariya mbaga bavuga bati nguwo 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 BAKRISTU bavandimwe umusaraba wa Kristu umusaraba wa nyagasani koko yarawemeye arawakira natwe dutegurira kwakira imisaraba yacu tugiye kuramya umusaraba mukanya tuzirikana agaciro k'uwo musaraba k'icyo giti cy'umusaraba ko ari cyo cyamanitsweho agakiza k'isi tuti nimuze muramye cya kimenyetso cyari icy'umuvumo cya kimenyetso cyabambwagaho abacakara nyagasani Yesu Kristu arabyiyemeje yiyemeje kukizamukaho kandi kugira ngo aducungure nahoze mvuga ngo abanyarwanda nabo bahanaga nk'iby'umusaraba koko si ubwa mbere twumva ko abanyarwanda n'ubundi iyo babonaga umujura w'inka bivugenda mu magambo y'iki gihe cyangwa umujura w'amatungo icyo aba bashumba bakoraga n'abo baturanyi babo uwo bafashe kugira ngo batange gasopu ku basigaye kuko n'ubundi imbaga n'abakuru b'umuryango babikora kugira ngo batange gasopu hatagira umuntu wongera gukora nk'uko Yesu Kristo ari gukora nyamara batazi ko ari kurambura amaboko kugira ngo bose twese ducungure nabo icyo bakoraga ni ugusongoza igiti twavuze igiti cy'umusaraba basongozaga igiti abo banyarwanda impande zombi bakagishinga uwo muntu bakamuzamura bakamwicaza hahandi nanone naho hasongoje bakamwicazaho neza kandi yambaye ubusa hakurikiragaho iki cyahitaga kizamuka nyine kikazamura n'amara kikageza aho mu mutwe abanyarwanda tuzi guhana nimugire ngo natwe icyo giti twaragihanishaga Yesu Kristo yiyemeje kujya mu mwanya wacu ndetse ubwo abangaba bavugaga bati iki kigenewe umucakara kandi kigenewe uwivumbagatanyije mu bandi bacakara kugira ngo dutange isomo n'abandi bacakara batazongera kwivumbagatanya ni nk'aho Yesu Kristo yazanye imyivumbagatanyo kandi ari kwigisha urukundo ari gukosora imyumvire yabo ibyo bacuritse byose maze bamugira umucakara kandi uhanwe bibi cyane koko BAKRISTU bavandimwe uwo musaraba mutagatifu uwo musaraba tugiye kuramya nkuko hari n'abagira bati murawusenga babicuritse cyangwa se babyitiranyije turabizi neza ko nta rundi rwego twakuririraho kugira ngo tugere mu ijuru rurenze uwo musaraba twuririre kuri uwo musaraba wa nyagasani Yesu Kristo uwo musaraba twaje guha icyubahiro muri gitambo nako muri uyu muhimbazo maze uyu muhimbazo w'ububabare bwa nyagasani Yesu Kristo utume tuzamuka kuri izo ngazi zigize uwo musaraba tujya gusingira nyagasani Yesu Kristo we nyirikuzo ugira ati igihe nzaba maze kwererezwa ijuru nzareshya bose maze mbiyegereze arashaka twese kutubumbira hamwe arashaka kubumbira hamwe abanyarwanda ngo koko ni imibabaro yacu yari yikoreye twabizirikanye mu isomo rya mbere ritari rigufi ngo nyamara twebwe tukamubona nk'uwahawe igihano cya gihano gisumbye ibindi cy'umucakara cyangwa se cy'umujura w'amatungo nk'uko abanyarwanda bo babigenzaga BAKRISTU bavandimwe twese tutahe twikomanga ku gituza tugira tuti imigirire ya rubanda kuko umwami atica hica rubanda niturangweho twebwe.
umwami ntiyica hica rubanda maze twebwe nk'ikoraniro twiyemeze kwakira urwo rukundo rw'Imana kandi turusubize bityo iyi pasika y'umwaka itubere pasika yo kugarukira nyagasani yo kongera kunezezwa nuko umusaraba w'ikuzo tuwufiteho uruhare kandi uhabwa icyubahiro iwacu mu buzima bwacu kuko umucunguzi wacu yabigennye atyo aca bugufi tukembera rero no kwegera abo baciye bugufi kandi ubanza ari bo twumvisha cyane uko Imana iteye aho nsoreza muziko mu gihe cy'igisibo dusura abarwayi umurwayi nasorejeho muri iyi minsi ati maze rero padiri ubu ndababaye pe ndababaye cyane ndetse nta nubwo ushobora kumva sinzi niba hari n'undi muntu ku isi ubabara nkanjye ariko icyo ububabare ndimo bwanyumvishije cyangwa se butuma numva mu Bukristu kirakomeye n'igihe ubishoboye uzajya ubwira bagenzi banjye baba babaye n'abatababaye nkanjye kugira ngo babyumve nize ko igihe tubona Yesu Kristo aciye bugufi igihe dukurikiye Yesu Kristo uca bugufi kugira ngo aducungure aribwo bwonyine tubona ko wa musaraba ugira igisobanuro muri twebwe ariko kandi tukanabona ko nabo bantu baciye bugufi bakwiye kugira umwanya ukomeye mu buzima bwacu mu byo ndwaye harimo no kubura impyiko impyiko zanjye zifite ikibazo ariko rero mu bantu bakomeye bose twari dusanzwe tugendana bafite inzu zigeretse nk'izanjye amagorofa nk'iyingiyi yanjye abo nagejejeho ikibazo bose baravuze bati reka reka ibintu by'impyiko ntiwazirushye bazana kudupima ariko abazaga gusabiriza mu rugo abo nacagaho sinanabaramutse abakoraga mu busitani bwanjye abo ngabo hamaze kubonekamo abantu bagera muri nanze kuvuga umubare banyemereye impyiko maze rero ujye ubwira abameze nkanjye cyangwa se abatari bamera nkanjye ko guha agaciro abo baciye bugufi nk'uko Yesu yabigenje ari byo bituma wumva ubukristu icyo ari cyo bituma wumva Kristu uwo ari we nyagasani Yesu nabane namwe